kwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira i Washington DC. Dufite saa 3 z'ijoro n'umunota umwe isaha ya Kigali, Bruxelles, Paris na Lausanne, tukagira saa 2 z'ijoro n'umunota umwe nanone isaha ya London, isaha 4 z'ijoro n'umunota umwe nanone isaha ya Helsinki muri Finland. Ikiganiro twabateguriye uno munsi gifite ino nyito gutsinda ubutegetsi bw'igitugu mu Rwanda birashoboka. Mukaba muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe, nkaba mbashuhuje. Muri kumwe kandi na Bwana Mfitumukiza Ildefonse, komiseri wungirije ushinzwe ubukangurambaga mu ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement. Muvandimwe Ildefonse, niba uriho unyumva ndakuruzi, mikoro irafunguye, reka ndebe neza ko ifunguye. Reka ngufungure mikoro, yari idafunguye. Nagira ngo rero ubu ngubu noneho uranyumva neza rwose, ndagushuhuje, baje kugusuhuza. Yego, mumeze neza i Bruxelles? Mwagize akazuba se? Twagize akabeho, nta zuba ririmo rirashira, akabeho n'akazuba gake gake. Akabeho gake. Yego rero. Yego suhuza n'abanyarwanda bose muri rusange badukurikiye muri iki kiganiro. Kandi abayobozi bacu b'ishyaka ishakwe bose ndifuza amahoro y'Imana, kandi mvuga nti urugamba turiho tuzatsinda vuba hano. Rwose sinshidikanya. Uragira uti gutsinda ubutegetsi bw'igitugu mu Rwanda birashoboka. Ni mu by'ukuri ni wowe uri bukora ikiganiro, kabone nubwo nanjye ngufasha nk'uyoboye radio. Ibyo urabivuga uri nka komiseri wungirije ushinzwe ubukangurambaga mu ishyaka ishakwe RFM. Ibyo rero ntawashidikanya ko ufite aho bivana, aho uvana ibyo ngibyo uri uhamya, kandi abanyarwanda bifuza mu by'ukuri. Ariko Ildefonse, mbere buryo yo gutangira, kuri radio ntabwo wari ukunze kumvwa, nubwo abantu benshi bakuze kuri za sitini. Za sitini barazikuziho, bakuzi mu bikorwa binyuranye by'ishakwe Rwanda Freedom Movement, ariko wanatangiye hambere ahangaha mu mahanga, ndetse uri no muri RNC no muri New RNC. Ntabwo uri uwavuba rero, ubwo nijye uri kuvugira, ariko wagombye no kubyivugira wenda ukanizaho n'utundi wibwira nyine mu magambo makeya abari watwumva. Ijambo ni ryawe. Nibyo koko, nitwa Mfitumukiza Ildefonse. Maze igihe kitari gito ntuye hano mu Bubiligi. Namanje koko nkigira mu Bubiligi, namanje kujya mu ishyaka rya Rwanda National Congress. Iryo shyaka abakoramo ibikorwa bimwe na bimwe, haba nko kujya kuri sitini, kwigisha abantu kuri sitini uburyo system society yo mu Rwanda imeze, kandi n'ibyo bikorwa nkaba nkibikomeje. Nyuma yaho aho RNC itanduka hijemo ibice bibiri, nagikomeje mu gice cya New RNC. Mu gice cya New RNC nabaye komiseri ushinzwe mobilisation. Maramo umwaka urangiye mu kwezi kwa mbere, tariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi 2017, nyuma aho New RNC yiyunze na MN kubiri, tubyaye ishakwe Rwanda Freedom Movement. Nakomeje kugira umwanya wa komiseri wa mobilisation, ariko nyuma mihinduka komiseri adjoint wa mobilisation, akaba ari nawo mwanya kugeza ubu ngubu mfite kandi nkomeje gukora. Akaba ayo mateka yanjye ya politike hano mu gihugu cy'Ububiligi. Nkaba numva ko wenda abanyumva bumvishe neza amateka yanjye ya politike. Ariko wakumva uvuze ngo none wahindutse komiseri adjoint wa mobilisation, yagira ngo igrade ryaramanutse kandi ryarazamutse, uri komiseri wungirije ariko mu rwego rwo hejuru. Yego, nibyo koko, ni komiseri adjoint mu rwego rw'isi, ntabwo ari ku rwego rwa Belgique. Yego, mbere wari komiseri wa mobilisation mu rwego rw'akarere k'Ububiligi. C'est ça. Ubu ni ku rwego rw'isi. Yego, ntabwo nagira ngo nibutse.
nibyo koko uvuze neza nk'abandi komiseri adjoint wa mobilisation mu rwego rw'isi wa ishaki Rwanda Freedom Movement. Yego, urakoze neza kunyunganira n'ubwo bwose nanjye kugira nta kibazo ni ukuzuzanya. Hanyuma rero uyu ni umuntu ukiri mutoya, nubwo ushatse ufite urugo n'abana, ariko uri mutoya, uri umujene. Nabyo ndagira ngo mbivuge kuko uri mu bajene bakomeye cyane bazamutse muri iyi minsi, kuko komite executive yishakwe Rwanda Freedom Movement irimo abantu bakiri bato cyane benshi, kandi n'u Rwanda rw'ejo. Muri Rwanda rw'ejo ni namwe birumvikana muzakomeza uru rugendo, cyane cyane ko mugifite imyaka myinshi yo kubaho ku isi no gukora politiki no guha imbaraga zikomeye. Nagira ngo mvuge ko ukiri na mutoya nubwo washatse, ariko uracyari mutoya. Nibyo koko ndi umusore, ntabwo ndakora cyane ku buryo navuga ko nibyo ndacyafite amaso ashyushye y'abasore, akaza ko nshishikariza n'abandi basore nkanjye kugira ngo nabo binjire mu rubuga rwa politiki kugira ngo bagaragaze ibitekerezo byabo koko, kandi koko aho abasore bari ibintu birahinduka, kandi koko bijya mu buryo bakoresheje ingufu zabo zose, kandi byose birashoboka. Ndagushimiye rero muvandimwe Ildefonse kuba waje kuri radiyo, kandi uzajya uzaho kenshi, ndabizi twarabisezeranye, hamwe n'abandi bajene benshi cyane nabo bari bafite ubushake bwo kuyizaho rwose. Mwese rero karibu. Ubu ngubu usa n'ubabimburiye abajene baba ab'igitsina gabo ab'igitsina gore rwose. Ubu ngubu tugiye gutangira kubaha iminota ihagije, amasaha ahagije, bityo radiyo ikomere ndetse na mesaje ishakwe Rwanda Freedom Movement itanga, iyo mesaje irusheho kugira imbaraga, kuko burya urubyiruko, abantu batoya, nizo mbaraga z'igihugu, ni nazo mbaraga za politike mu bakora politike. Uragira rero gutsinda ubutegetsi bw'igitugu mu Rwanda birashoboka. Niba wumva wenda nta kindi uri bwongereho ku mwirondoro wawe, numva watangira ikiganiro ukabisobanura. Nibyo koko gutsinda ubutegetsi bw'igitugu mu Rwanda birashoboka, kandi ko sinduzi. Ariko mbere ko twinjira mu titire nyirizina gutsinda ubutegetsi bw'u Rwanda birashoboka, dushobora kumanza kwibaza tuti ubundi ubutegetsi bw'igihugu, ubutegetsi bw'igitugu cyangwa se mu gifaransa système totalitaire bukomoka he? Kuko iyo bavuze ubutegetsi bw'igihugu ni ukuvuga ufite aho bukomoka, ntabwo ari ijambo ryapfuye kuza gutya gusa ngo bavuge bati ubutegetsi bw'igitugu. Mu by'ukuri mu mateka ubutegetsi bw'igitugu bukomoka ku bagabo batatu. Hari umugabo wa mbere witwa Joseph Stalin. Uyu yabaye umuyobozi mu gihugu cyahoze ari Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti. Hakaza undi mugabo wa kabiri witwa Adolf Hitler. Uyu ndumva nta muntu utamuzi, n'abakiri bato bamwiga amashuri. Uyu we yaje abibanyina, turamusobanuraho gatoya nyuma yaho. Hari n'undi wa gatatu noneho witwa Mao Tse-tung. Uyu we yabaye perezida w'Ubushinwa. Tugatse kw'abo bagabo batatu aribo bazanye igitekerezo nyirizina cya système totalitaire. Duhere kuri Mao Tse-tung. Mao Tse-tung yabaye perezida w'Ubushinwa kuva mu 1954 kugera mu 1959. Uyu mugabo nubwo bose yategetse igihe gito, mu gihe cy'imyaka 4 n'amezi 7, yakoze ishano muri iyo myaka 4 gusa yategetse igihugu cy'Ubushinwa. Uyu mugabo mu iyo myaka mike cyane yategetse, ntiyatinya kubwira abaturage b'igihugu cye ko ubuzima bw'abaturage b'igihugu cye cyangwa se abaturage b'igihugu cy'Ubushinwa ntacyo buvuze. Ubu mugabo kuko igihe ategekaga Ubushinwa butuwe na miliyoni 600. Aricara rero bavuga ati muri miliyoni 600 abandwanya ntabwo barenze miliyoni 20. Avuga ati miliyoni 20 wazica akazimaraho.
ubushinwa bwagira amahoro nanjye sinatunganizwa mu bibazo abongera aravuga ati uyu Mao Tse-tung ati ahubwo usige n'ibyo ngibyo n'abapfuye iyo bapfuye bagufungira ubutaka ku buryo ahubwo n'imyaka yera ahubwo igihugu kishaho kugira umutungo nibyo koko kandi uko Mao Tse-tung ibyo yavuze yabishyize mu bikorwa amateka tubwira ko Mao Tse-tung bakuye muri za miliyoni 20 yishe abo miliyoni 50 murumva ko umunyagitugu yavuze ikintu byaga byakunda icyo kintu avuze byavuze gisha mu bikorwa ntabwo yitsinza mu rwego rw'igihe kirenza byabagomba kuba nk'inshuro 3 cyangwa 4 nk'uko byagenze kuri uwo munyagitugu Mao Tse-tung nagira ngo Ildefonse niba wagarutse muri studio niba unyumva neza we wambwira kuri unyumva uri uranyumva Ildefonse waba uri unyumva
kanzumanzi ufite imigezi harya amaraso yatembaga Rwanda wabaze wari kanzumanzi ukagira inzu radiyo ishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement. Twari tugize akabazo tutariho twumvikana n'umushyitsi w'Imena Ildefonse ifite umushyiza. Nagira ngo nongere mbaze Ildefonse niba uri unyumva. Ildefonse waba uri unyumva? radishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement. Nagira ngo niba Ildefonse noneho ubasha kunyumva ube wambwira. Muvandimwe Ildefonse waba unyumva? Ndakumva neza Bwangambe. Urakoze cyane. Hari habaye ikibazo tekinike wumvisabye kujya mu byuma umuntu arakanisha rimwe na rimwe bimeruko nagira ubwo no kumenyera ko rimwe na rimwe hari igihe hazamo ibibazo tekinike bidafite aho biturutse umuntu akajya gukanisha nyine nk'ukanisha imodoka yiguye niga no kwihanganira nakundi ndagushima ko ubuhanga nyine bwo gukanisha bigatungana. Ubwo maze gukanisha niho nshyiramo umuziki nkongera nkazinya nkongera nkaguhamagara bikanga nkongera ngakanisha none birashyize biratunganye. wakomeza wari ugeze ikiganiro ukabwira abanyarwanda batwumva. Nibyo koko nasonaga ubutegetsi bw'ibitugu aho buturuka, aho izina ubutegetsi bw'ibitugu aho buturuka. Namanje kuvuga abagabo batatu ko aribo buturutseho: Mao Tse-tung wo mu Bushinwa nka perezida wategetse igihugu kuva muri 1954 kugera 1959. Navuze Joseph Stalin wategetse icyahoze ari leta zunze ubumwe z'Abasoviyeti kuva 1956 kugera 1953. Navuze Adolf Hitler wowe waje urangiza ko ari nawe wateye intambara ya kabiri y'isi yose. Ndimo nsobanura Mao Tse-tung, ndimo kumusobanura ariko ushobora no kongera gusubiramo navuze ko nta kibazo. Navuze ko Mao Tse-tung nubwo bwose yategetse imyaka mike, imyaka 4 n'amezi 7, yasize akoze ishyano mu gihugu cy'Ubushinwa, kuko mu gihe gito cyane nk'icyo cya myaka 4 ubwo yivugiraga ko ashobora kwica miliyoni 20 z'Abashinwa, kuko baba bamurwanyaga ari gufata abantu bandwanya ni bake cyane, wikije ko Ubushinwa bufite miliyoni 600.
nubwo si yavuga ati ubushinwa bufite miliyoni 600 nishe miliyoni 20 z'abandwanya nta kibazo ahubwo yagiye kwica mu mateka bavuga ko yishe miliyoni 50 havuga nti akantu gato umuntu yakosora ibyo bavuga byanga bakundisha mu bikorwa ndetse bakanabirenza kuko Mao Tse-tung niba yandikisha miliyoni 20 akica 50 ni ikibazo gikomeye tuvuye kuri Mao Tse-tung wo mu Bushinwa tukajya kuri Joseph Stalin mu cyahoze ari Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti uyu we yategetse imyaka 6 n'amezi 11 mu gihe cye cyangwa imyaka 6 n'amezi 11 ubu Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti zateye imbere cyane mu by'ubukungu habaho inganda habaho iterambere bubaka imihanda bubaka n'amazu y'amagorofa maremare ndetse muri icyo gihe cya Mao cya Joseph Stalin yashyize akomeje n'igisirikare cye igisirikare kibaho bwose igisirikare gikomeye cyane cy'Uburusiya Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti ariko kandi noneho nubwo se bimeze bityo hari iterambere nubwo se hari n'igisirikare gikomeye Joseph Stalin we yakomeje akaje n'igitugu byabijyanye ntabwo byasigaye ari iterambere n'igitugu byose byabijyanye ku buryo mu butegetsi bwe mu myaka 6 gusa amateka atubwira ko uwo Joseph Stalin yishe miliyoni 20 z'aho yategekaga muri Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti urumva ko abanyagitugu bose bagira umwihariko wabo bakazana iterambere bagakomeza igisirikare ariko ibyo byose ntibitana no kwica abantu kandi bikica abantu benshi cyane tugeze ku mugabo wa gatatu noneho ari nawe twavuga ko ari usumba abandi bose ari Adolf Hitler uyu Adolf Hitler yategetse Ubudage kuva mu 1933 kugeza mu 1945 nababwira ko uyu mugabo ari washoje intambara ya kabiri y'isi yose kuko igitugu yashyize mu baturage b'Ubudage cyatumye yizamura yisha hejuru yumva ko ahubwo noneho usigaye n'Ubudage n'ibihugu byose bituranye by'Uburaya ukarega n'Uburaya ukajya mu isi yose ashobora kubitegeka kandi ko byose bisumba uyu mugabo witwa Adolf Hitler yategetse imyaka 12 n'amezi 3 we yategetse igihe kinini uwe yashoje intambara y'isi iyo ntambara y'isi bibuze ibarizwamo ko iyo ntambara atwaye abantu bari hagati ya miliyoni 50 na miliyoni 70 z'abatuye isi ni umubare munini cyane isi itigeze ibona ubwicanyi bungana gutya ukumva ko abanyagitugu bose uko bakora bashira igitugu cyabo mu gihugu cyabo bakanakirenza bakicyambutsa umupaka kikajya mu bindi bihugu yabona ikindi gihugu nacyo akirengeje agakomeza akajya mu isi yose akambuka umupaka ku buryo ajya ahantu hose yishakiye uyu mubare wishe hagati ya 50 na miliyoni 70 ungana hafi na 2/5 by'abaturage b'abatuye isi ukumva ko we yakoze ishyano ku buryo yanditswe amateka kandi koko yakoze ishyano kuko rikomeye icyo nababwira ni uko ubutegetsi bw'igitugu bwose aho buva bukagera hari icyo buhuriraho yaba ubwo butegetsi bwa Mao Tse-tung yaba ubutegetsi bwa Joseph Stalin yaba ubutegetsi bwa Adolf Hitler yaba n'imwe ubutegetsi bwa Kagame ariwe tuvuga bwose bufite icyo buhuriraho ubutegetsi bw'igitugu nta gaciro buha ubuzima bw'ikiremwamuntu ubutegetsi bw'igitugu ntabwo bureka ngo habeho ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo ndetse no kubaha udere mu butegetsi bw'igitugu bwubaha n'ubucamanza ubwo butegetsi kandi nta n'icyo bukora ngo bureke ko ingaruka ya ideoloji bwigisha abaturage ko ari mbi cyangwa ari nziza ntacyo bukora ngo bwibaze ko iyo ideoloji bwo gutanga ifitiye akahe kamaro abaturage dusimbutse gatoya twiriho mu Rwanda nubwo tuba bugeraho ideoloji igenga ubutegetsi bw'igitugu nuko nka ideoloji iri mu Rwanda nuko ushatse wese kuba perezida wowe wese ubigerageje cyangwa ubitekereje iyi myitwarire nahindura gufunga utekereje wese mu mutwe bati ngiye bishaka kuba perezida nta ideoloji ihari
ni ugufungwa kandi n'abandi bose n'intore zose zigakoma amashyi kuko umuntu agungabanya umutekano w'u Rwanda. Tuvuze urugero rw'abageretse b'abaperezida tukavuga nko Ingabire Victoire, tukavuga Mushayidi, tukavuga Toneste, tukavuga Bernard Ntaganda, yemwe tukavuga na Diane ubungubu utorohewe. Abo bose nabagerageje kandi bose ideology iri mu Rwanda FPR niyo ko ugerageje wese utinyitse wese agomba gufungwa. Ibi rero by'ubutegetsi bw'igitugu usanga bose bisa ku isi aho bwabaye hose birasa, nta ni fotokopi ni kopi conforme à l'original. Ubwo butegetsi kandi buhora bwibwira ko iyo ideology ishingiye ku rwango ari izatuma buramba ku butegetsi, ariko byose ni ukubeshya. Ikigaragara ni uko ubutegetsi bw'igitugu aho buri hose icyo buba bugamije ni ugufunga no kwica abatavuga rumwe nabwo, ndetse bugateza inzara mu baturage n'intambara mu bihugu bituranye. Tuvuye rero ko ayo mateka rusange ari inkomoko y'ubutegetsi bw'igitugu, tukajya ku butegetsi bwacu tureba ubutegetsi bw'u Rwanda. Ibyo twabonye kuri ubwo butegetsi bw'igitugu bwabayeho mu mateka y'aba Hitler, y'aba Mao Tse-tung, y'aba Joseph Stalin, bisa neza n'ibitegetsi bwo mu Rwanda gukora ibyo bakoze nabyo birasa. Ubu ngubu igihugu cy'u Rwanda gitekwa n'umuntu umwe ariwe Perezida Kagame. Uwo perezida akaba agafungura uwo ashatse n'igihe ashakiye. Iyo mvuze gutyo afungura ashatse agafungura uwo ashatse, twavuga nk'urugero Pasiteri Bizimungu. Igihe cyageze twakora ashaka gushingisha akagitwa Pedro Ruyanja yasa ishyirwa muri perezida, ariko Kagame amurebye avuga ati none ndakubabariye ibyaha byose urukiko rwamushizeho bihita bivanaho. Ibyo bivuga ko noneho perezida uriho ati afungiye igihe ashakiye akafunga igihe ashakiye. Kandi ubwo butegetsi bw'igitugu buri mu Rwanda buteza intambara mu bihugu bituranye n'u Rwanda, nk'uko Adolf Hitler yateje agateza yemwe bikambuka bigafata Uburaya mu gihe gito cyane, agafata Uburaya agakomeza agafata isi. Ni nako n'u Rwanda nabwo rwateje intambara mu bihugu bituranye. Tuvuze nk'urugero nka Congo, iyo ntambara kandi iyo intambara ibaye igwamo abantu benshi cyane batagira umubare, nk'uko muri Congo haguye miliyoni zirenga 7 z'inzirakarengane z'abaturage. Ukumva ko ubutegetsi bw'igitugu bwanga bwakunda bumarisha abaturage bwo bubateza inzara, bubateza intambara zidasobanutse zo kwambuka umupaka batafitemo, batazi impamvu zazo kandi bakagwamo bazira ibibazo akarengane. Ariko noneho kugira ngo ubutegetsi bw'igitugu burambe ku butegetsi bwo mu Rwanda, kugira ngo ubutegetsi bube burambe bufata abaturage bukabashyira mu magurupe, bukabashyira mu dutsiko maze bukabita amazina. Tuvuze nk'urugero nko mu Rwanda hari ibintu bise ngo intore. Iyo gurupe yahimbwe kugira ngo gusa isove ubutegetsi bw'igitugu buhari. Hari n'izindi za porogaramu zitwa za Ndi Umunyarwanda, n'izindi porogaramu tudashobora kumenya amazina yazo. Ikiba kigamijwe mu gukora ayo magurupe ni ukugira ngo bureme umuntu mushya. Buriya niba bakoze gurupe bakafata Ndi Umunyarwanda bakava mu intore, ni ukugira ngo bakore undi muntu mushya w'umunyarwanda udatekereza neza nk'uko bikwiriye, ahubwo agakora atekereza cyangwa se akora kugira ngo ishimishe uyo gurupe arimo, kugira ngo akore ibisa n'iyo gurupe yamutumye nyine. Kugira ngo ubutegetsi burambe bw'igitugu bukora gufata abantu ukabashyira amagurupe. Iyo bashyira amagurupe, ayo magurupe baha amazina nk'uko nabivuze, bamwe bakayita intore abandi bakita za Ndi Umunyarwanda. Abo bantu bose bari muri izo gurupe bagomba kuba bafite ubudasa, nabo bagomba kuba basa kandi bagomba kuba bafite ubudahemuka, kuko ntabwo umuntu yava muri gurupe y'intore cyangwa se Ndi Umunyarwanda kuko agiye ku ruhande yumva ko azabona ibihano cyangwa se n'inyungu yavanaga muri izo gurupe ikumva ko zabura. Akaba ariyo mpamvu rero iyo bafashe abantu ukabashyira mu magurupe bakajya hamwe bakaba batekereza nk'uko bikwiriye, abo bagomba gutekereza kugira ngo bashimishe ubuyobozi buriho,
uba watangiye guhindura ubumva ko ubutegetsi kuko bagufashe kandi ubwo buzamara igihe kinini. Kandi iyo wafashe abantu babashyize mu magurupe, iyo hagize ufungwa, abo bantu bari mu magurupe twavuga nk'intore zose zitera hejuru zikavuga uti uwo muntu ahubwo mwari mwatinze kumufunga. Ugasanga kuko uwo muntu ufunzwe unarenganwa ntafite umuvugira, kuko abantu bose bamutera hejuru bavuga bati uwo muntu yatinze gufunga n'umwanzi w'u Rwanda n'umwanzi, kandi nta mpamvu yari ihari ahubwo gusa babikora kuko bari muri iyo gurupe nyine y'intore. Urugero twavuga nka Diane Rwigara afunzwe, ubu ufunzwe n'umuryango we. Mu by'ukuri ntabwo twavuga ko nta kintu na kimwe gihari kigaragara bavuga ko ari kuzira, ariko intore zirwa zandika mu binyamakuru bitandukanye ko yari akwiye gufungwa. Nta n'ikindi ziba zishingiyeho uretse gusa kuba ziri muri gurupe yitwa intore. Byumvikana ko rero ngo ubutegetsi bw'igitugu burambe bukora ikintu cyitwa gurupe. Abantu bose mwese mwibone muri gahunda y'Umunyarwanda kugira ngo ugiye ku ruhande abo batandukanye abatambikiye iya gahunda yashyizweho, ubwo ngubwo nyirabaye umwanzi w'u Rwanda ubu ngubwo mu Rwanda. Akaba ariyo mpamvu kugira ngo ubutegetsi burambe bushyira abantu, bushyira za gurupe, bushyira izo gurupe z'intore, bugashyiraho gurupe n'izindi gurupe zitwa nk'izo za Umunyarwanda. Ariko kandi kugira ngo izo gurupe nazo z'intore za Umunyarwanda zibeho nazo kugira ngo zibeho kandi zirambe, zigomba kuba zifite iyo ideoloji izigenga. Ntabwo gurupe ushobora kubaho gusa itagira ideoloji. Hari iyo gurupe ngo ibeho kandi ikomeye koko, igomba gufatira ideoloji. Iyo ideoloji igomba kuba iherekejwe n'akabyiniriro. Nk'urugero nk'intore zifite akabyiniriro zijya zivuga ngo intore ntiganya ishaka ibisubizo. Ibi ngibyo iyo ubibonye wumva bisekeje. Iyo bavuze ngo intore ntiganya ishaka ibisubizo, ushobora kwibaza ukuntu ushaka igisubizo cy'ikibazo utagitekerejeho. Wabona gute igisubizo cy'ikibazo utagitekerejeho, cyangwa se wabona igisubizo gute cy'ikibazo utakibashijeho? Iyi ideoloji ituma abari muri gurupe bakora ibibonetse byose, bibwira ko bashaka ibisubizo kandi batabitekerejeho. Nkaba rero mboneyeho gusaba cyangwa abari muri izo gurupe yo z'intore kubanza gutekereza ku byo bakora kugira ngo birinde ingaruka byazabateza, bibwira ko bakorera ubuyobozi buriho. Iyi ideoloji ihabwa intore n'abandi ibigamije kugira ngo bubahe ibivuzwe byose. Niba bavuga bati umufungi wa muntu, abantu ugomba gukora udatekereje, biba bimeze nka principe, nta kintu ugomba kubaza ibyo nyine umushefu yategetse ni ukubikora. Kandi kigaragara mu mateka y'ingoma y'igitugu ni uko abantu bagirira nabi bagenzi babo kubera ko babitegetswe. Mu mateka y'ingoma z'igitugu zose abantu bagirira nabi bagenzi babo ariko babitegetswe. Nta kuko baba bahinduwe, barigishijwe, baje mu magurupe bafite na ideoloji bagenga, bumva ko ugize nabi ntabwo ifata ko yagize nabi. Ugize nabi ntabwo ifata ko yagize nabi, yakoze nabi, ahubwo yumva ko yakoze igitangaza ko agomba kubishimirwa. Uwagambaniye umuntu anamubeshyera ngo ni umwanzi w'igihugu, uwo nguwo yumva ko yakoze igitangaza kuko agomba kubihemberwa, ahubwo ko yamenye kuvuga abantu. Abo bantu baba mu magurupe gutyo bagombye gutekereza ko iyo ideoloji bafite atari nziza, ko ideoloji yubakiye igihugu atari ideoloji yo kubeshyira abantu kugira ngo ubutegetsi buriho burambe, ubutegetsi buriho burambe, ahubwo ari ideoloji byibuze yagombye gutuma abantu bose bisanzura mu gihugu cyabo bakavuga ibyo batekereza batabizira, kandi buri wese akagira uruhare mu mitegekere y'igihugu cye. Ariko nubwo bwose gurupe zibaho, ibyo ntibibura kugira ingaruka, kuko muri iyo gurupe yaba intore yaba iki, ibyo ntibizatuma bitamugiraho ingaruka. Nubwo bwose aba afite yagiye muri gurupe, nubwo bwose aba afite ideoloji, cyangwa bakunda inyiturano ni purizo, kandi inyuma ya purizo nta kindi yino kukwica, kugira ngo nawe mabanga wari ufite wabitse utazayavuga ngo ajye hanze agasohoka. Niyo mpamvu usaba rwose abantu bajya mu magurupe nk'ayo ngayo kubireka,
ntibashyigikiye ubutegetsi bw'igitugu buriho ahubwo bakagira umutimanama conscience bakagira umutimanama wubaka umuntu bakagira umutimanama wo gukunda icyiza birinda ikibi kuko icyiza ntawe utazi icyiza niba ushyigikiye ko umuntu amwica cyangwa se amufunga nawe ubwawe mu mutima wawe urebye neza wabona ko uwo muntu akuze ubusa ugomba no kugira umutimanama ukamenya ko byari gakunda iherezo rya byose harimo imana iri hejuru izababaza ikibazo ikibi uri gukora umunsi kuko ibintu dukora ku isi byari gakunda bizagira n'iherezo kandi bizarangira ugomba kumenya ko ibyo ukora byose hari igihe kizagera ukazabisobanura ushobora no kubisobanura vuba hano uri mu isi ubutegetsi bugahinduka rwose ukabibazwa cyangwa tukazanabazwa niyo mu ijuru ugarageze nk'abizera imana ariko kandi kurwanya ubutegetsi bubi bw'igitugu bwo mu Rwanda birashoboka muri ubu buryo mu Rwanda kurwanya ubutegetsi bw'igitugu birashoboka twibuze nagerageje kureba nk'ibintu 6 byatuma kuko nuko icyigisho cy'uyu munsi kibivuga kurwanya ubutegetsi bw'igitugu mu Rwanda birashoboka hari ibyo bivuze 6 bishoboka kandi uko birashoboka icyambere buri muturage w'u Rwanda agomba kwiyumvamo ko afite uruhare n'ijambo mu mitegekere y'igihugu cye buri muturage aho hari umuturage hose yagombye kumva ko ibiri gukorwa yagombye kubigiramo uruhare yagombye kubigiramo ijambo nta nk'icire ngo arebere gusa arebe ibintu byose bikorwa atafitemo ijambo kuko iyo bikozwe ntagiremo ijambo asa nk'aho atariho buri wese agomba kumva ko ariho kandi ko afite agaciro akumva ko ikintu cyose gikozwe yagombye kuba gifitemo ijambo kandi n'ijwi rigiye kumvikana icya kabiri gutemera ko umutungo w'igihugu wiharirwa n'agatsiko kari ku buyobozi ubu baturage b'u Rwanda benshi bafite inzara ubu hateye n'ikintu kiba mu inzara yitwa ndaramba kuki hateye inzara nk'iyo ngiyo kandi abayobozi birirwa bahakana ko nta n'inzara ihari abo BNC babihakana ni uko bagira amafaranga y'igihugu bagaragaza ko nta kibazo gihari mu gihe abaturage bari hasi bo barebera abayobozi bari kwirira amafaranga gusa y'igihugu batera imbere bubaka amazu y'imitamerwa y'amagorofa maremare abaturage bo bicwa n'inzara kandi bakabirebera kandi bakabyemera ubundi bakirirwa babavugiraho ko nta nzara ihari n'abaturage kuko bakibaciye bakarebera icyo ntabwo cyemewe rero abaturage ntabwo b'u Rwanda ntabwo bakwiye kwemera ko umutungo w'igihugu wiharirwa n'agatsiko k'abari ku buyobozi bageraho bakanabavugiraho ko abantu bose bameze neza bose bari bahazi icya gatatu abaturage ntabwo bagombye kureba abaturage b'u Rwanda bagombye kurebera akarengane kari gukorerwa bagenzi babo kuko iyo ubonye umwe umugenzi wawe agiriwe nabi ushobora kwibwira ko bitaza kubaho ariko byanga bikunda birihuta cyangwa bigatinda bikugeraho kandi bikakubwira nabi niyo mpamvu utaba abatuye u Rwanda tutarebera ntibagomba kurebera umuntu bamufata bakamufunga ubwo ntacyo yakoze bakarebera ibi bikorwa ntibagire icyo bakora bagomba kugaragaza ko bariho kandi koko batekereza kandi koko icyo batekereje bashobora guhisha mu bikorwa icya kane ndasaba abatuye u Rwanda gushyira hamwe bakagaragaza ibyo batekereza kugaragaza icyo utekereza burya kuko ugaragaza ko uri umuntu uba wateye intambwe umuntu ugaragaza ko atekereza ntabwo yemera ibyonetse byose ntabwo bafunga umuntu ngo umuntu akuvugire hejuru rwose nawe ugumye ugende nkaho nta cyabaye kandi kuko bafunze abantu babamaze ngo hatere inzara namwe mujye mu muhanda mukore nkaho nta kibazo kandi inzara iteye bigaragara kandi ko n'abayobozi bari gukoresha bakunyunyuza imitsi ibyo ntabwo byemewe bagomba gushyira hamwe bakagaragaza ibyo bitekereza kabone iyo babizira bagomba gutinyuka uko gutinyuka niko kuzagira icyo kubagezaho mu buzima bwabo buri imbere icya gatanu kudatinya bagakora imyigaragambyo imara igihe ikintu cyitwa imyigaragambyo n'ubwo cyose cyaciwe ariko nibwo buryo bwo kugaragaza ntabwo mvuga ngo bajye mu myigaragambyo barwana ahubwo bajye mu myigaragambyo mu buryo muri pacifique bakora imyigaragambyo y'amahoro imyigaragambyo basaba ko akarengane gacika basaba ko uburenganzira bw'ikiremwamuntu bwaboneka basaba ko itangazamakuru ryakora mu mahoro ibyo byose bagomba kubikora bakora imyigaragambyo imara igihe ariko kandi hari ikintu cya gatandatu
saba abaturage b'u Rwanda ndabasaba gufatanya n'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement. Abaturage b'u Rwanda kumenya ko hari ishyaka rihari ryita ku bibazo byabo, ryita ku kababaro kabo, ryita ku buzima bwabo bwa buri munsi. Iryo shyaka rikaba ryitwa ishakwe Rwanda Freedom Movement. Ni ishyaka risa nkaho izina ririsha ariko rigizwe n'abantu bamenyereye politiki, bakoze politiki kuva kera hose, biyemeje kandi koko bafite ubushobozi n'ubuhanga bwo gutabara abanyarwanda kandi koko bakabageza ku byo bifuza kandi n'amahoro arambye. Ibyo bintu bitandatu koko biramutse byubahirijwe, gahunda yo kurwanya ubutegetsi bw'igitugu mu Rwanda yashoboka kandi koko yaranduka mu buryo bwihuse rwose. Mbisubiyemo, buri muturage w'u Rwanda agomba kwiyumvamo ko afite uburenganzira, ko afite uruhare n'ijambo mu mitegekere y'igihugu cye. Buri muturage wese w'u Rwanda agomba kutemera ko umutungo w'igihugu wiharirwa n'agatsiko kari ku buyobozi. Buri muturage agomba kutarebera akarengane kari gukorerwa mugenzi we, akibwira ko bitazamugiraho ingaruka, bitazamugarukaho nawe cyangwa se bitamureba. Umuturage bose bagomba gushyira hamwe bakagaragaza ibyo batekereza. Abaturage bagomba kudatinya, bagakora imyigaragambyo y'amahoro kandi imyigaragambyo ikamara igihe, igomba gutuma hagira igihinduka mu buyobozi bubi buri mu gihugu. Kandi abaturage b'u Rwanda bagomba gufatanya n'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement, kuko rigizwe n'abagabo b'abahanga, abagabo biyemeje kuvugisha ukuri, aribo bazatuma ibyo bifuza kuko abaturage b'u Rwanda babigeraho. Ibi byo guhindura ubutegetsi byarabaye kandi byarashobotse. Ibi bivuga ngo guhindura ubutegetsi birashoboka koko, kuko hari aho byabaye kandi koko hari n'aho byashobotse. Tuvuze nk'urugero nko muri Burkina Faso. Muri Burkina Faso, Blaise Compaoré nyuma y'imyaka 27 ari ku butegetsi, abaturage bahagurutse tariki 30 n'Ukwakira 2014 bajya mu muhanda banga ubutegetsi bwe bwa bumaze imyaka irenga 27. Birangira Blaise Compaoré avuye ku butegetsi ahungira muri Cote d'Ivoire. Ariko navuga nti kurwanya ubutegetsi bw'igitugu birashoboka uko. N'ubwo bose Blaise Compaoré yari afite igisirikare n'inzego z'ubuyobozi zose zimukorera, abaturage bahagurutse bahamagana icyo gitugu tariki 30, iminsi 2 gusa. Ni tariki 31 ukwezi kwakira 2014. Ibyo bintu byarangiye Blaise Compaoré yahunze yataye igihugu. Bivuga ko ubutegetsi ni ubw'abaturage kandi ubutegetsi bwo bari mu maboko y'abaturage. Tuvuze n'urundi rugero nka tumwe muri Tunisia tariki 17 z'ukwa 12 2010 hari umugabo witwa Mohamed Bouazizi w'imyaka 26 yari yitwitse kubera kurenganywa n'ubuyobozi. Ibyo byatumye abaturage bose b'igihugu cya Tunisia bahaguruka nk'umuntu umwe bajya mu muhanda. Ibyo byarakomeje tariki ya 8 n'iya 9, kuko abaturage bajya mu muhanda bava mu muhanda bikomeza bigera tariki ya 8 na tariki ya 9. Abapolisi b'igihugu cya Tunisia barahagurutse barasa mu baturage, bica abaturage 20. Ariko abaturage ntabwo bageze bava mu muhanda, ntabwo batinye kujyaswa no kwica abaturage. Ibyo byarabaciye intege. Ibyo kubera ko iyo determination bafite uko kwiyemeza byageze tariki ya 14 z'ukwa mbere 2011 wari perezida w'icyo gihugu Ben Ali ahuye igihugu ajya muri Arabia Saudite. Bivuga ko kurwanya ubutegetsi bw'igitugu birashoboka, kuko n'ahandi byarashobotse. Muri Burkina Faso abaturage bahagutse nta masasu bagira, barigaragambya Blaise Compaoré arahunga. Muri Tunisia abaturage bahagutse
bajya mu muhanda bamagana akarengane, bamagana kugizwa nabi bafite, nubwo harimo abapfuye 20 ariko iyo karengane kashize. Tariki 14 z'ukwa mbere 2011 wari perezida w'icyo gihugu Benali yahunze igihugu ahinga muri Arabia Saudite. Bivuga ko ubuyobozi nubwo abaturage, ubuyobozi ntabwo bw'igisirikare. Akaba mpamvu abaturage bagomba kwiyumvamo ko kurwanya itegeko ry'igitugu birashoboka kandi kuko biri mu maboko yabo. Ibi biragaragaza ko icyo abaturage bashatse kigerwaho byanga bikunda. Akaba ariyo mpamvu abaturage bagomba kwiyumvamo ko bafite ubushobozi mu mitegekere n'imiterere y'igihugu cyabo. Abaturage bose bagomba kwiyumvamo ko icyo bemeye gishoboka n'icyo banze ko nabyo bitashoboka. Bagomba kubyiyumvamo bakabyibonamo rwose, ukumva ko umuturage akumva ko ari umushefu, ko icyo banze bashyize hamwe kidashoboka kandi icyo bemeye kigomba gukorwa. Akaba ariyo mpamvu nkangura abanyarwanda kugira ngo bamenye ko ubutegetsi mu maboko yabo kandi ko icyo bazemera aricyo kizakorwa n'icyo bazarwanya nako kizabaho mu gihe bamaze kwiyumvamo ko ubuyobozi buri mu maboko yabo. Ariko ibyo byose nabyo bizagerwaho koko kubera ko ishakwe Rwanda Freedom Movement yiyemeje koko gukora uko rishoboye kugira ngo rivaneho ubutegetsi buri mu Rwanda. Ishakwe bizakora byose byifashishije intego n'ingamba zabyo nziza zigamije guteza imbere umunyarwanda wese ahava akagera. Saba abanyarwanda bose aho bava bakagera kwinjira mu ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement kugira ngo ibyo rigamije bibashe kugerwaho vuba. Ese ngarambe turacyumvikana? Ndakumva neza cyane rwose, nanjye ndo ndafata amasomo y'Ildefonse. Nibyo numva nagize ngo ntihari nabona avuye ku murongo ariko mukinyumva ni byiza. Oya, ndagukurikira neza cyane, nakuretse nyine kugira ngo uvuge. Niba ushaka ko nanjye nagira utwo tuganiraho natangira. Ntabwo ndabaye gato kandangize. Yego, komeza. Twebwe gato ishaka Rwanda Freedom Movement yiyemeje gukora uko rishoboye kugira ngo rivaneho ubutegetsi buri mu Rwanda. Ibyo ishakwe yifashishije intego n'ingamba zabyo nziza zigamije guteza imbere umunyarwanda wese aho ava akagera. Nkaba nsaba abanyarwanda bose aho bava bakagera kwinjira mu ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement kugira ngo ibyo rigamije bibashe kugerwaho vuba. Ishakwe Rwanda Freedom Movement ikaba isaba abanyarwanda kwigoma bakayishyigikira muri gahunda zayo zose, kuko dufite site nk'umunyarwanda yumva we yareba ku ishakwe.com yabona ibiganiro by'ishakwe n'izindi gahunda zose duteganya ko ziba ziri kuri iyo site. Ndabimenyesha abanyarwanda ko uhisemo ishakwe aba ahisemo ibintu bine. Uhisemo ishakwe aba ahisemo ukuri, aba ahisemo kuvuga ukuri, kugushyigikira no kukugeza ku bandi. Kuvuga ukuri, kugushyigikira, kwandika ukuri ukakugeza ku bandi. Kuvugisha ukuri byonyine nibyo bizunga abanyarwanda. Nta wundi muti w'abanyarwanda wo gutuma habaho ubumwe n'ubwiyunge, ni ukuri gusa konyine kutagira icyo guhisha. Kandi kubera ko ubutegetsi bwa FPR bwubakiye ku kinyoma, ukuri tuvuga, ukuri wishaka kuvuga, kandi ukuri ishaka iharanira nikumara gukwira hose kuzatuma ubwo butegetsi buvaho. Kuko kuvuga kandi uvuga ukuri birahagije ngo ikinyoma kiveho. Uhisemo ishaka kandi ahisemo ubwisanzure. Kwisanzura, ndavuga kwisanzura mu bitekerezo, ndavuga kudatinya kuvuga icyo utekereza, kandi wamara kuvuga icyo utekereza ntugihanirwe. Kuko uhisemo ishaka abahisemo ukuri, abahisemo n'ubwisanzure. Uhisemo ishaka kandi abahisemo n'icya gatatu cyitwa ubutabera. Uhisemo ishaka nta rukuta rw'amategeko ruhari n'ishaka izashyiraho igira mu butegetsi, ahubwo wese ubutabera kuri bose, ubutabera butarenganya abantu, ubutabera butubakiye
kuri munyangire ahubwo ari ubutabera koko burenganura ubabaye wese akibonamo kuko habonetse ubutabera bwuzuye kandi kuko buzunga abanyarwanda. Uhisemo kandi ishakwe Rwanda Freedom Movement abahisemo ubumwe, nta bumwe nta terambere rirambye, kuko ibyubatswe nta bumwe buhari bisenywa bitewe no kutumvikana. Ubumwe ni ikintu gikomeye, ibyubatswe byose, iterambere ryose rihari nta bumwe bwubakiyeho ntabwo bishoboka, ntabwo riza iterambere rirambye. Akazo mpamvu ishakwe rishyize imbere ubumwe kugira ngo ibyubatswe cyangwa se bizubakwa byose bizabe ari ibintu koko bishinze imizi kuri fondasiyo ikomeye, ari fondasiyo ikomeye kuko ikomeye ku bumwe, fondasiyo ikomeye ku butabera, fondasiyo ikomeye ku bwisanzure, fondasiyo ikomeye ku bukuri, aribyo bizatuma byibuza abanyarwanda twese tubaho mu mahoro arambye, mu mahoro azira urwikekwe, mu mahoro azira umwiryane, mu mahoro azira inzara, mu mahoro azira kwiganyira. Aribyo bizatuma nyine kuko u Rwanda rutera imbere kandi abatuye kuko abatuye kuko bakiyumvamo kuko aho abantu bakwiye kubaha no mu mahanga. Nkaba nsoza ikiganiro mvuga ni nidushyira hamwe twese tuzatsinda. Bwana Gambe noneho niba uyumva twagumya tukaganira. Ndakumva neza cyane rwose, mbanze ngushimire bikomeye kino kiganiro, aho wavuze ukuntu tugomba kurwanya igitugu n'ukuntu twagitsinda, ariko uhereye ku mizi, ku banyagitugu b'ibihangange mu amateka rwose yanayakunze, nkunda amateka. Ikindi cyo burya umuntu ugiye mu mateka burya abasha kubona byinshi by'uyu munsi. Duhereye nk'aho wavuze bariya abanyagitugu bazwi cyane, wavuze Staline. Hari ibintu yakoze benshi ndetse bakimunamukundira, kuko burya ingoma z'igitugu zica abantu ariko zikagira n'abazikunda b'intagondwa bagakomeza bakazikomeraho. Kimwe n'uko nk'uko ujya wumva uyu munsi na Hitler nawe waje gukomozaho nawe aracyafite abamukunze, ahubwo bavuga bati iba yagarukaga. Kimwe n'undi munyagitugu yego, abo bose bagiye bakora za politike mu by'ukuri zijyanye n'ubukungu zikakurishana mu gihugu, yego zikagira ibintu byiza bimwe na bimwe bigaragara, ariko zikica n'igihugu. Urugero watanze urugero kuri rwa Staline, nanjye nkunda kujya mu mateka. Staline uwo nguwo yateje inzara, yishe miliyoni hafi 6 cyane cyane abo muri za Ukraine. Inzara yiswe Holodomor. Iyo nzara ndetse ikaba ifatwa nk'itsembabwoko. Ubu ngubu bayifata mu rwego rwa jenoside ahantu henshi cyane, harimo umuryango wa buno burayi dutuyemo. Iyo nzara niyo muri imyaka ya za 30 hafi 33 muri iyo myaka, ni inzara yatsembye rwose, yica abantu hafi miliyoni 6. Wavuze Mao Tse-tung, nawe yakoze politike yo bitaga le grand bond en avant mu mpera za 50. Wavuze ko yabaye perezida igihe gito, ariko abantu bamwumvise igihe kinini. Aragira ngo tutindeho gatoya kuri Mao Tse-tung. Mao Tse-tung koko yabaye perezida igihe gitoya, ariko rero benshi bamwumvise igihe kinini kugeza muri apfa kugeza rwose yitaba Imana muri za 76 niba nibuka neza. Nanjye naramukurikiye cyane, yari akivugwa kuko yari perezida wa parti communiste, hategeka mu by'ukuri wamusimbuye ku perezida witwa Liu Shaoqi. Ariko rero kuki rero Mao Tse-tung yakomeje kugira intege nkeya, ni ukubera iyo politike mbi wavuze yakoze nyine akiri perezida muri iyo myaka ya nyuma muri za 58 60, icyo bitaga le grand bond en avant. Mu cyongereza buvuga icyongereza ni the great leap forward. Iyo le bond en avant ko ryari ivugurura ry'ubuhinzi cyane cyane kugira ngo bazagere nyine ku nganda, ku bukungu bushingiye ku nganda, ariko bahereye ku buhinzi. Imbere bari batangiye bakopera uburusi bwa Staline, nibwo bakoperaga rwose kugeza mu za 55 56, ariko baza kubona ko nabyo bitakigenda, none bashaka gukora ibyabo, kuko bya Staline byari bishingiye ku nganda mu by'ukuri n'abakora mu nganda les ouvriers. Bo rero bashaka gutangira ku baturage, bakora nk'ibyo bintu bya Kagame ari bakora nk'ibyo bintu bya Kagame ari bakora
noneho bajya kubutaka byo gukora yego byo guhuza byo gukora ibiki byose no kubwiriza abaturage ibyo bagomba gukora nyine bakorera nka biriya ubwo turi muri iyo politiki ni kopi conforme exact aho turi muri za 58 62 niho habaye inzara ya rurangiza kuko ibyo iyo guruguramo navani 58 niho bayishyize muri application nk'ibiyo bya Kagame noneho haba inzara ya rurangiza hagati iyo myaka kugeza muri za 62 ariko barayihisha nka kuriya mu Rwanda bahisha iriya zaramba bagize zaramba yego abanyamateka bamwe bavuga ko hapfuye miliyoni zirenga 30 ariko baragenda bagana kuri miliyoni zigera kuri za 50 hafi 60 ubu ngubu yego byishe abantu benshi cyane ariko rero ikindi kintu umuntu yavuga wenda aho Mao Tse-tung na systeme bari batandukaniye nabiye byo kwa Kagame ubu ngubu ni umudiktaturi utegeka wenyine mu gihe cya Mao Tse-tung harimo abantu bamupinga imbere nk'uwo Liu Shaoqi rwose yaramupingaga aza no kumusimbura ndetse anategeka igihe kiri hafi imyaka 10 yaje gukurwaho n'ikirori Liu Shaoqi nyine bavuga ati kuko Liu Shaoqi ravuze ati uricishije abaturage inzara atamateka azafata ko ari umugome nta kindi bize kuza rero ikindi kintu Mao Tse-tung ashaka kugaruka ku butegetsi kuko yategekaga parti communiste ariko atari we president atari muri executive none aza gukora kimwe njya nkunda kuzaho cyitwa revolution culturelle agifatanyije na wa mugore wari ishyano umugabo witwaga Jiang Qing yamuvuga mu cyangwa ndakwivuga aho turi 66 kugeza iyo revolution culturelle yamaze igihe kinini bakoresha urubyiruko intore bakoresha intore kibitaga zari intore urubyiruko rukwirirwa rukubita abarimu rukwirirwa ruca ibitabo ngo ibitabo ri contre revolutionnaire nyine bakoze ibintu intera hamwe intore barazikoresheje hagati ya 66 na 76 bakora ishyano bica abantu bica ibintu culturel igihugu bagira ngo nyine bagaruye Mao ku butegetsi abugarukaho kuko arangije afunga n'uwo Liu Shaoqi nyine wamusimbura amufungagwa no mu buroko Liu Shaoqi ariko nyuma ujya wumva njya nkunda kuvuga Jiang Qing umugore nyine yari inshatse Mao mu by'ukuri yari afite abagore benshi ariko uwa nyuma nyine yari mutoya batananganya n'imyaka yari mutoya we witwa Jiang Qing akaba nyine nyirankundwa niwe bavuga ko wasaga n'uyoboye iyo revolution culturelle yo kumugarura ku butegetsi yari nyiramuzi noneho byagenze gute rero Mao Tse-tung nyine amaze gupfa muri 76 nyine igihugu cyaradogereye uwo mugore baramufashe baramufunga nawe yaguye mu buroko kimwe n'uwo nguwo wundi Liu Shaoqi nyine barenganyije mu by'ukuri noneho nawe ariho aburana njya nkunze kuvuga yaravuze ngo nari imbwa y'amahongo yambwira kuruma naramurumaga ibyo wumva mbivuga mu yandi magambo amateka y'ibitugu nk'uko wabivuze amateka y'ibitugu afite ahurira afite ukwasa aho twavuze nyine iyo ngoma ya Kagame n'umugore we ujya kumera nk'uwo Jiang Qing nyine nawe uriya mugore nawe ashobora kuzabazwa ibintu bitari bike kubera ibintu bakora by'ubusahuzi biteye ubwoba n'ibindi n'ubwicanyi ariko rero nyine izo ngoma zose nk'uko wavuze iyo ya Stalin twayivuzeho gatoya yazize politique économique catastrophique nyine yakoze ishyano nyine abaturage barapfa ya Mao Tse-tung yarushijeho ndetse baje kuza muri icyo kintu cya revolution culturelle nyine igihugu cyari kigiye gupfa neza gucikamo ibice noneho nyuma yaho tugarutse kuri Hitler wavuze umunyagitugu Hitler we yazamuye ubukungu bigaragara ariko igihugu birangira igihugu kirangiye isi yose iragisenye yego ibintu rero yakoze by'umuko bigaragara ariko igihugu cyarangiye umuyonga mu yandi magambo yego nk'uko wabivuze neza iyacu rero yakira igihugu cyacu imeze ite ni igitugu gikomeye ni igitugu nacyo kikandamiza abaturage cyica abaturage kibicisha inzara ni igitugu kiduteranya n'amahanga abanyekongo ejo bundi hari umusenateri nabonye avuga ati tujye kurwana n'u Rwanda ati rwose ati nta yindi solution ihari yo kugira ngo abanyekongo tubeho ni ibyejo bundi
ariko bigezaho bikomeye. Amaherezo ya kiriya gitugu cyacu tubifitemo uruhare. Wavuze ko dufite ibisubizo, nibyo koko ariko tuzanafatanya n'abanyarwanda, tuzanafatanya wenda n'amahanga arimo abaturanyi nabo barembejwe na kiriya gitugu, abo banyekongo, abo barundi. Ariko mbere na mbere twebwe abanyarwanda birumvikana na message tugenda dutanga nko muri parti Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Rwose ndagushimiye ukuntu wateruye icyo kiganiro ukagihera imuzi mu mateka. Nabikunze wambaza ngo turi hehe, niyumviraga nakurikiraga. Kandi rero urabona twabanje no gutenguha n'ibyuma, bityo hari nk'iminota 10-15 wataye, ariko nari nateganyije ihagije. Humura. Ikindi cyo kiganiro nk'iki ngiki buryo bari intangiro aho hose. Urabona ngarutse muri ayo mateka nzagenda yakugaruhaho kugira ngo twigishe. Yego tubigarukaho tujya muri detaye. Yego dukompara nzaramba n'izo zazaramba. Yego twavuze hejuru tuzinjiramo no muri detaye tuyadetaye neza. Yego tuzagenda tubizaho. Iyi ni introduction ku kiganiro mu by'ukuri kizaza muri za episode nyinshi cyane, kuko aho ngaho urumva ayo mateka kuko y'abanyagitugu wagize neza cyane kuzana, kuko burya nta gishya kiba gihari. Kenshi ibintu Kagame akora ubisanga muri abanyagitugu bandi, kandi irangira ry'igitugu yego bose ntibirangira kimwe neza ko amaherezo irangira kandi bikarangira nabi, kandi bigahitana n'abantu benshi rimwe na rimwe. Igitugu cyacu iherezo rye yariyahuye. Yego iherezo rye ntabwo yapfuye neza, yariyahuye kuko igitugu yakoze abantu n'intambara yakoze ntabwo byo kumugwa neza. Icyo yisigaye kwiyahura kandi uko yariyahuye, niyo mpamvu abanyagitugu amaherezo iherezo ryabo usanga ari kandi rero rwose wagize neza kuko kumvisha abanyarwanda bavuga ngo Kagame ngo nta cyamushyigura nta cyamushobora, ukumvisha ko abo banyagitugu bose kandi bari bakomeye kumurusha. Ubwo tuzazana kubitwa nabo couple diabolique yo muri Rumania ba Nicola Ceausescu na Helena we. Tuzagenda dutangaza example nanjye ngufasha. Birumvikana urubukangurambaga wungirije mu rwego rw'isi, ariko natwe twese nk'abakadire turabakangurambaga, bityo tuzajya dufatanya. Tuzagenda gufasha kugira ngo tujye tuganira kuri aya mateka, tuyakuremo amasomo, turebe isura y'ayo mateka y'abanyagitugu, aho bihuriye n'abanyagitugu bacu. Rwose ndanezerewe cyane rwose ubwanjye, nizere ko n'abandi batwumvise ari uko. Nejejwe n'ukuntu uri mutoya ariko ukaba ujya no mu mateka ukajya imuzi mu bitugu. Ibitugu yego, igitugu cya Kagame kirenze ibindi bitugu twagize mu Rwanda buruye. Hari ku ngoma ya cyami twagize ibitugu, ku ngoma za repubulika ziriya ebyiri zibanza zitwa iz'abahutu twagize ibitugu, ariko bidafite ubukana nk'ubwo dufite kuri iki gitugu cya Kagame. Kuko hari igitugu n'igitugu, icyo Abashinwa twavuze ko Mao Tse-tung nubwo ari umunyagitugu ariko yari afite muri parti abantu bamupinga bati oya, nk'abo bantuza ba Liu Shaoqi n'abandi. Ariko Kagame we yarabamaze, nta n'umwe usigaye. Bityo rero ni igitugu gikomeye cyane. Ni igitugu cyarenze. Nabishimye rwose utanze message uvuga uti dufite umuti wa mbere n'abanyarwanda biyumvikana. Yego bagomba gufata mu ntoki soro yabo, bakavuga bati rwose ibintu turabyanze. Wavuze uti ni uguhitamo politike ya Ishakwe Rwanda Freedom Movement, uhera ku ndangagaciro ikomeye cyane yitwa ukuri. Ahangaha nakwibutsa ko nako wanabivuze ko twashyizeho na Rwanda Truth Commission, nyine ruvuga ntuza komisiyo ukuri Rwanda. Ikindi cy'ubwisanzure mu bitekerezo, ubutabera, ubumwe. Uko kuri ubwo bwisanzure mu by'ukuri bigaragara iwacu, bigaragara yuko
iyo tugiye kuganira ibibazo by'u Rwanda utavuga ngo nimbivuga ngo baravuga ngo mpemukiye abahutu ngo nta isura mbi abahutu ngo nta isura mbi abanyenduga ngo nta isura mbi abakiga ngo nta isura mbi nako ngo nkomye rutendera imvuza abatutsi kuko nibyo bisigara ibindi ibyo bintu uko kuri tuvugisha ubwo bwisanzure mu mvugo yacu ni indangagaciro ikomeye cyane yeho nabishimye rwose ko nabyibukije muri conclusion zawe ijambo arisubirana ukora rwose genda nezerewe ku giti cyanjye kandi rero aho uzashakira uzambwire nyine uri umukangurambaga wundi radiyo ni igikoresho cyawe nizere yuko uzageza kenshi utazajya umara ibyumweru bitanu cyane nta kibazo rwose igihe cyose muzahira nanjye ubwanjye nzanabibutsa ngaruke tuvugane nta kibazo kuko igihugu twese ni cyacu kandi twese gifite n'ijambo tugomba kugiharanira kugira ngo twese tukibanemo buri wese yumva ko afite agaciro kandi ko buri wese agomba kubaho undi nta n'umwe usuzugura undi abantu bose bakabana bubahana abantu bose bakabana badakekana abantu bose bakabana bashobora kuganira ku buryo utikanga ngo nuko utazi kukumva niyo mwanya utumvikanye umuntu ntaze ngo yice undi nagira ngo wanzure nagira ngo rwose wanzure yego nkaba nanze rero nshima Rwanda Freedom Movement yashyizeho iyi gahunda nziza kandi nkagushimira kuba ku kiganiro cyiza wateguye ukaba wamuhaye umwanya wo gutanga ibitekerezo kandi tukaba twagize neza ibiganiro nkaba kandi nshimira abanyarwanda numva n'umwanya banyikiye ko bamenya ko ubutegetsi ko buri mu maboko yabo ko icyo bashatse ko bagiraho babishatse kandi bashyize hamwe ko icyo bazashaka badashyigiraho kandi icyo badashaka ntikizabaho ibanga rero ryo kuvana ubutegetsi bw'ituguri mu maboko y'abaturage abaturage ntabwo bazi ingufu bafite kubiriho icyo bashatse bakigiraho bagishatse icyangombwa gusa ni uko batahagarara ngo barebe ibikorwa bibi ahubwo bashyira hamwe biyunge bashake n'ubayobora nk'uko natanze urugero nkavuga bashatse nk'ishaka Rwanda Freedom Movement yabageza ku byo bifuza kandi kuko ishaka Rwanda Freedom Movement igizwe n'abagabo b'inararibonye muri politiki biyemeje kandi kuko kandi bafite ubushobozi bwo gushyira mu bikorwa ibyo biyemeje nkaba rero ngushimiye ku kiganiro cyiza kandi nshimiye n'abanyarwanda badukurikiranye muri uyu mugoroba ndagushimiye cyane muvandimwe Ildefonse nibutse ko icyo kiganiro wari wagihaye ino nyito gutsinda ubutegetsi bw'igitugu mu Rwanda birashoboka nibutse kandi ko uri komiseri wungirije ushinzwe ubukangurambaga mu ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement mu rwego rw'isi nagira ngo rero mu izina ry'inshuti mu izina ry'abakunzi baradishakwe ngushimire bityo rero naho utaha kandi sinshidikanya yuko nk'uko wavuze uti ishakwe Rwanda Freedom Movement ni ishyaka rifite